Kanongere mbahe ikaze muri showbiz trend ndizera ko mwaramutse neza kandi n'umunsi ukomeje kugenda neza aho muri hirya no hino Jacobin waramutse waramutse meze fresh ubu wagateje kagarutse ibintu ni terebye kubera imana Yes, twagusenge. Eh, none ni no muri mode. Twende bus, ubu ngo tugiye gutangirana. Eh. Eh, no uyu munsi kwa mbere ntabwo twize tubana kwa kabiri twabanye ubwo cyumwe none. Aburi minsi mike ariko turaza kwishyurira mu minsi tutabanye ndaza kwishyura. Yes, turize rero ko mumeze neza abadukurikiye aho muherereye hose abari mu majyaruguru amajyepfo iburasirazuba n'iburengera bwaryo mwese. Gira utya. Peace and love amahoro n'urukundo nuko bisanzwe nyine uyu munsi show busy trend turahera kuri court of the day nyuma ya court of the day tutadusa mu butumwa bwa chap chap bwawe nibwo abantu batwereka ko twatangiranye ikiganiro hanyuma tugeze dutangira kugezaho amakuru by'umwihariko inkuru uyu munsi dufite inkuru nyamukuru sige tubanza guhita tuyibabwira. Tuhita tuyibabwira kugira ngo niyo waba ufite karimo tugiye kubu ugabanyije ugiye mu bindi wongere volume bikora ari kuri kumva iyo nkuru ni. Niko bimeze. Inkuru nyamukuru dufite uyu munsi hari abahanzi bahawe buri muntu miliyoni 10-10. Yego. Mu kigega cyari cyashyizweho cyo kuzahura inganda ndangamuco. Eh ubwo nabahanzi barimo Yes. Abantu bose bakora ibijyanye n'ubuhanzi bahawe miliyoni 10-10 bavuga ko bagiye gukora imishinga izafasha guhangana na COVID. Abantu 23 bose batsinze. Bose. Mu kwezi kwa 9 kw'umwaka ushize muri 2020 nibwo aya mafaranga yatanzwe. Hanyuma turaza kureba iyo mishinga yabo igeze hehe. Ese yarakozwe koko? Ngo n'amafaranga ntibayabahaye barabyemeye gusa. Yes, ubwo niyo nkuru nyamukuru dufite uyu munsi hanyuma dufite n'izindi zigiye zitandukanye hari ababazaga King James Medi yongeye kugaragara nyuma y'ubukwe n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye. Za nkuru nyine n'ubundi tumuwa mugomba kumenya ariko akaba ninda ni nkuru nyamukuru turi buganireho namwe ariko hari n'izindi nyinshi umwanya n'udukundira turi bubashe kuzibagezaho hanyuma usibye kuba turi live kuri Facebook iyo dusohotse muri studio ikiganiro kitakijya live kuri kitakijya kuri YouTube ariko noneho hari kandi gashya nuko ngubu twazanye na website ya BTA ngubu aho waba uri hose ibyo waba uri mu byose ngo nta television ngo mfite ariko ufite smartphone ebana tayari buri na YouTube hari ukuntu YouTube hazamo nk'akaririmbo tukaba dukuyeho kubera ibintu by'amacopyright n'iki ariko kuri website nta na kimwe dukuraho byose ikiganiro kimeze nawe ni kukireba uko televiziyo iri gukora nibyo nawe uba uri kureba amasaha 2024 iminsi 7 kuri 7 iyo ni kugira ngo udukurikire kuri website ni ukwandika wa@btn.rw cyangwa rwa Eh twagiye kuri court of the day ubundi turagaruka dukomeza namakuru ya showbiz court of the day uyu munsi yanditswe n'umugabo witwa Trent Shelton uramuza akunda kuvuga amagambo y'ubwenge yavuze ati failing is only when stop trying gutsindwa ni igihe warekeyeho kugerageza aho ngaho ba watsinzwe aho ni ho ba watsinzwe ariko mu gihe utaratsinda komeza ugerageze ubwo nta mu gihe warekeye utara wavuze ngo wamanitse amaboko niho uba watsinzwe ariko ni ushobora kugerageza ibi bishatse kuvuga icyo ushobora kugerageza ubu ngubu bikanga iyo urekeye aho ngaho niho uba watsinzwe ariko iyo wongeye ukagerageza iyo ntaga di fail uburi mu ntambwe nziza gukomeza kugerageza ntago buratsindwa rero nawe ushobora kuba ari ibintu urimo ukabona hari ibyo wakoze uri iminsi ishize cyangwa ibiduteganya ukabona ibya mbere biranze ubwo ati ndatsinzwe ari gihe ubona utangira nk'akantu utaranakageza kure ugahita uvuga ati ndabona bitazabishobora urumva nta nubwo uragera aho ugeza ariko yisubivamo kubera iki komeza ugerageze witsindwa utsindwa ni ukubireka nyine ntongere kugerageza ariko iyo wongeye kugerageza utaratsindwa So rero natwe nicyo twabifuriza gukomeza kugerageza keep trying kuko nyuma hari gihe biba bizacamo
nta gucika intege twagiye ku butumwa bwa chap chap abakunzi babatweretse ko twatangira umuntu wa mbere wanditse ubutumwa ati nari nafashe zinamba zanyu ngo mushaka abantu bafite impano none se mure cyabikomeje twohereze nasubu nabi muramamara short time turabikora no kuvuga ngo wifata aka video k'umunota umwe uri kugaragaza impano yawe hanyuma ukakohereza kuri yo nimero uri kubona aho ngaho ya WhatsApp herwa n'amazero 3 ariko ukagaragaza aka video kameze neza urumva kabaga gomba gutambuka kuri televiziyo hari giye wereza aka video afatishije telefone biba byizi yitambitse nibwo kazamo kameze neza ubundi ukakohereza kuri yo nimero uri kubona aho ngaho kuri screen ukazategereza ku munsi wo kuwa gatatu mu kiganiro amamara kiba ku isaha ya saa 8 niho dutambutsaho utu video tw'abanyempano. Hanyuma uyu nawe yanditse he Ivana Jacobine twari tugukumbuye pe gitondo cyiza tubaye ikaze mu kiganiro ni Josiane Nyamirambo. Jojo. Jojo. Thank you so much I'm back. Nibintu byinshi nyitandukanye. Yes. Uti salama ni Kazungu ndabakurikiye urakoze cyane Kazungu. Ati umeze neza murakeye ni media Masaka. Okay. Uyunguyu ati mwaramutse bavandi tubaye ikaze ni Josiane Igasogi. Yes, abantu b'Igasogi mwese tizera ko mumeze neza cyane. Tugize ubutumwa twabaturekeye aho ngaho. Ubundi turaza kubunyuzamo amaso turi kugana ku musozo. Ahubwo reka twite duhera ku makuru. Tubakubita amakuru. Ku makuru tufite. Nyuma yuko Medina Mimi bakoze ubukwe. Abantu bose bavuze ati Kwabuki kwara byose ariko nundi nago dufite amahirwe yo kugera kubabona naye ukahora wibaza ubu bameze gute arabantu tujye tubona bari mu kwabuki buri bari Miami bari ibirwa bya Seychelles nago bizi bari ahantu atandukanye ariko twibazaga Medi ari hehe na Mimi muri iki gihe cy'ukwezi kwabuki kwabo yego baje kugaragara ku munsi wo kuwa mbere ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatandatu nibwo aba bombi bongiye kugaragara bari kumwe n'abandi bantu bagiye batandukanye bishuti zabo ubwo bari bitabiriye isabukuru y'amavuko ya producer Cedro muramuzi n'uwo nguri imbere wambaye ikabutura niwe wari wizihije isabukuru y'amavuko uyu mutipe yakoze izina mu bijyanye no gutunganya amavideo y'abahanzi hano mu Rwanda mu ndirimbo za Bakitoko za ba ubundi muri ya generation ya ba Medi indirimbo za ba Ben indirimbo za ba Tom Close ebana muri biragoye kubona video itakozwe n'uyu mutipe Cedro n'uwo nguri kumwe na Medi rero umutipe yari yakoze isabukuru y'amavuko muri siko nawe yagiye muri Amerika muri cyagiye cyabaye yagiye nyuma ya ba Rikirike ho gatoya nawe yagiye muri Amerika akaba ari nasigaye aba rero ku munsi wo kwa mbere yari yagiye muri Amerika ryari njyewe mu Rwanda ariko ni heza kuri umutipe wawe ntagushaka kujya muri Amerika mu Rwanda ni heza nta nyine ni heza kujya muri Amerika nago yumve ko mu Rwanda ari hasi. Chakabi, Amerika reka tujye tuharitse. Rero ubwo bari bitabiriye isabukuru y'uyu mutipe yari yitabiriwe n'abantu bagiye batandukanye, harimo Medi, harimo Ernesto, harimo ba Kate Kavuyo, by'umwihariko na King James. Yes, na King James yari ahari. Tumenyera ko nyina gihari. Yes, muri ko ubona aho ngaho. Kiri aho ngaho kuva mu bukwe. Kuva ubukwe bw'aba King James aracyari muri Amerika. Tipe ariko afite kofi yarabyimbye imeze neza nta nubwo uri kumubona ariko tugotero twa King James two nyine nta kintu wabuze umubwira yagiye muri Amerika mbere y'ubukwe mbere kabisa yagiye mbere ho nk'ibyumweru nka bibiri ubukwe buraba none urumva amaze hafi ukwezi muri Amerika buriya twashatse amakuru y'ibintu bimuhugije muri Amerika Jacobi kubyanze bikunze harimo akana sasa abati ababombi bo nuko nyine bizko y'abantu bakundana nakuye bakiri mu kwabuki tubizo twa buri kanya kwifata biranga ese twabibonye ariko batweretse ifoto ya Medi ari gusomana na Mimi bari muri bwa mbere bagaragaye basomaniranye iyi foto ni screenshot nyine twafashe kuri IG ya y'inkora muti group y'abafana be bari muri anniversaire ariko bakibeta ukuntu
bagahita barya somana barabyemerewe n'ikibazo aho oya barabyemerewe rwose barabyemerewe yes roko byari bimeze neza abantu batubazaga makuru ya King James yandirimbo yasohotse muri weekend ya King James na Riderman yasohotse ataragaruka mu Rwanda kuko na cyane ko atari ya King James na rugari ya Riderman ni ya Zizou Al Pacino yitwa Juba Romantic Zizou kumunsi wa kwa gatandatu niho nayumvise nyine cyavuga indirimbo nari nyizi kuko ntago nge nayumvise nyine niciri ahantu ndayumva n'ubusi indirimbo ni yarya ni umuziki ko ntawuze ndebye nyine kuri YouTube tsanga iracyari nshyashya ako ni indirimbo nziza ya narakubonye ndakitegereza yes reka romantika turabasubira reka twikomereze tuve ku isabukuru ya Cedru yagaragayemo Medi na Mimi ahubwo reka twite twikomereza ku munsi wejo ku munsi wejo dokobi ari umutipe twe twatumiye hano turi kuganira ku bijyanye na no kulonchinga album mu Rwanda Norris yari case study aho kubundi topic yari kuganira ku bijyanye n'uburyo abahanzi muri kama album abahanzi ba icyo bibamarira uko babikora twabigarutseho ku buryo burambuye ku munsi wejo tukiva mu kiganiro rwose ku masaha nyuma ya saa sita hahise hasohoka indi nkuru hasohotse inkuru ivugwa bwa mbere nayibonye kuri Twitter mbona umuntu watwitinze avuga ko Norris ari gu ashinzwa ubwambuzi bw'amafaranga y'ikimina. So uri kuvuga ngo ukuntu babisobanuraga bavugaga ko ikimina yari arimo abantu bazi ibibina niba ari ibimina uko uvuga. Ni ibi bintu by'ama business y'ama pyramide. Bakaguhereza amafaranga. Ribe yari n'amazigi iri kubyamagana cyane. Hageraho rero we amaze gufata Yeah, yamaze gufata yanga guhere birabita bihagarara nibwo ribe itaga bihagurukira ishishikariza abantu kubivamo ivuga ko ari business zitemewe no abari babirimo bose byanze bikunze urumva bagomba guhita babihagarika hanyuma rero muri uko kubihagarika Norris bari baramuhaye hagombaga kubamo ubunyangamugayo ntiwarafashe bongera uhereza amafaranga abandi ayaguhaye yes hanyuma Norris we uko byaje kugenda byaje kurangira atemeye gutanga amafaranga atemeye guha abandi kuko urumva cyari gisenyutse kimina ngo rero atemeye gutanga amafaranga baramushaka bagerageza kumukontakta n'ibiki ibi ni ibivugwa n'uwagiye gutanga ikirego bagerageza kumukontakta baramushaka ariko ntibyakunda kugeza ubwo bamuhamagaraga telefone akayikupa biza kuba ngombwa ko bajya gutanga ikirego muri riba nagiye mbona ahantu hatandukanye Norris aho yakoze ama interview nko ku munsi w'ejo avuga ati ngewe ndi tayari kwita bariba ari ngari tayari kwita bariba hanyuma bagavuga ati rwose Norris ibi bintu twifuje kugira kugira ngo tuvugane n'abantu bo muri riba kugira ngo twumve icyo babitubwiraho kubijyanye nibihano biba biteganywa n'uburyo ibi bintu byaba bikorwa by'umwihariko kuri iki kirego cya Knowless kugira ngo twumve babagire icyo babitubwiraho banatwemerere ko kuko nimba ari ukuri icyo kirego cyarabagezeho yego kuko hari igihe n'abantu baba bashaka gusenya izina ry'umuntu nabyo bijya bibaho ku murongo wa telefone umuvugizi wa Ribu ntabwo ariko twitaba ariko turakomeza tugerageze turakomeza tumugerageze umuvugizi wa RIB kugira ngo agire icyo atubwira kuri isaga kuko ntabwo ari ibintu twavuga byiza nyine tuvuga ngo abastar babari muri risk nyinshi zo kuba babeshyerwa bakavuga ibintu bitari byo sho no gusanga niyo nkuru yari igiha ikirego umuntu atarigeze akigira yego cyangwa Norris nawo gazanga ntago nta bimina yigeze abamo barana mubeshye yes nabyo birashoboka birashoboka ariko buriya ribu ikonfirmye bakatubwira nuko ibi bintu biba bimeze byaba ari neza cyane bari gufata telefone tumenye uko bimeze telefone iri guca yahoze icamo ariko umuvugizi wa RIB
niyo turi gushaka kugira ngo twumve icyo atubwira kuri iyi case ya Knowless. Ariko ndabona kumubona bitoroshye katwikomereze inkuru abana afite n'inshingano nyinshi. Reka dukomeze amakuru hanyuma turakomeza tugerageze tuzaza tubaha ukuri kuko ntabwo ashoboye kutwitaba ku murongo wa telefone buriya wasanga hari ibindi ahugiyemo. Turakomeza kugerageza buriya nibiza gukunda tukiri hano mu kiganiro turaza kumubumvisha hanyuma nibitanakunda na nyuma y'ikiganiro turakomeza kugerageza ukuntu twavugana nawe ejo tuzabazanira inkuru mamu. Yego, hanyuma kuri uyu munsi rero twavuganaga mu kanya tubabwira topic cyangwa se inkuru nyamakuru tugiye kuganiraho uko abahanzi bahawe miliyoni zose nabonaga zari 300. Yego, mu buryo bwo kuzahura ni uruganda buriya ni uruganda no kuvuga ngo ni iyo sekta y'imyidagaduro muri rusange kuko yari yarakozweho cyane na COVID-19 twajyaga twumva abahanzi bari kuvuga ko muri iyo minsi batari bamerewe neza ibitaramo bitari kuba nta kindi kiri kubinjiriza kandi abenshi ugasanga nicyo cyari kibatunze cyonyine nta kandi kazi bafite. Rero leta yaje kubareba cyangwa se iryo huriro barabashyiramo amafaranga ku bahanzi ariko ibyo nasomye nabonaga ngo hari abantu bafite indi mishinga. Iyo mishinga sinzi iyo ari yo, ni ukuvuga ngo ubundi niba ari imishinga y'ubucuruzi, niba ari imishinga y'iki, sinzi imishinga bashaka kuvuga nk'abahanzi. Imishinga bashaka kuvuga ntekereza ko bari kuvuga nk'indirimbo, ariko havuze imishinga ngo abashoramari. Urabona iyo ari ikibazo, iyo ari ikibazo cy'ikiza nk'iki cya COVID, ko COVID nayo buriya ni ikiza iri mu rwego rw'ibiza, ni ibintu bidateguza kandi biraza bigahita bistopa ibintu byose bikorwa bitandukanye n'amabusiness byose bigahagarara. Rero leta kugira ngo itange amafaranga cyangwa izindi nzego zigiye zitandukanye zibishinzwe kugira zitange amafaranga, ntago baza bavuga ngo akira amafaranga, akira amafaranga, akira amafaranga, ntago byashoboka. Niyo mpamvu babinyujije muri ministeri y'umuco hatangijwe ikigega cyiswe ikigega nzahu ikigega cyo kuzahura inganda ndangamuco. Ko murabizi ko ibi by'umuziki n'imyidagaduro bibarizwa mu gisata cy'umuco cya ministeri y'umuco, ifite umuco mu nshingano n'imyidagaduro, bibira byose biragendana. Hanyuma iki kigega gishyizweho baravuga bati umuntu wese abahanzi mu ngeri zose yaba abanyamuziki, yaba abashushanya, yaba abacuranga, yaba abavuga imivugo, abakina amafilime, ahuhuriye n'ibihangano by'ubwenge, ibyo kumurika imideri byose, baravuga ati mwitabira aya marushanwa. Bashyira amarushanwa, bavuga ati mugaragaza imishinga ishobora kugoranyemo. Iyo mishinga yagombaga kuba ari imishinga ishobora kugirira akamaro abantu benshi kandi igafasha mu kuzahura nyine urwo ruganda rujyanye n'umuco, kubera ko ababikoramo ababirimo bose muri iki gihe bari bugarishwa. Urumva na gram amafaranga bahaye umuntu ngashyire ku mufuka we, sibyo? Yari amafaranga wagombaga kuzana umushinga ukagaragaza umushinga wawe ukawusobanura, barangiza ababishinzwe hari ikigo cyitwa BPN Business Professional Network, nicyo cyari gishinzwe kureba gukurikirana iyo mishinga, kuyinonosora, guhugura abantu n'abantu baratoranya. Urumva abantu bose bari badepoje, ntabwo byari gushoboka ko batsinda. Batoranyijemo imishinga 23 kandi ubundi byagombaga gutoranya imishinga 30. Aho niho hatangiriye agasaga k'ibi bintu 30, kuko buri mushinga wagombaga guhabwa miliyoni 10, ngo imishinga itatu yose igahwana na miliyoni 300. Batoranyamo imishinga 23, ngo indirindwi nta wamenya uko byagenze, ngo wenda basanga barabonye ariyo ibasha. Yego, muri iyo mishinga ba nyirayo bagiye bahabwa amafaranga, harimo imishinga igiye itandukanye ibijyanye no gucuruza umuziki. Nabonye baba Rwema yarafitemo ibijyanye no gucuruza umuziki, barimo abari bafite ibijyanye no guteza imbere gakondo, abari bafite ibijyanye n'imideri n'ibindi bigiye bitandukanye. Ariko
kuva mu kwezi kwa 9 umwaka ushize nibwo aba bahanzi bahawe aya mafaranga. Kugira ngo inkuru ubundi twabonye ku itariki 25 zo kwa 9. Nibwo gutamba gutera nko mu kwa 10. Hanyuma kuva mu kwa 9 uyu munsi turi mu kwezi kwa gatandatu nako kwageze hagati turi kubara ko kwarangiye tujye kugera mu kwa kare hafi umwaka ugiye kuzura nta mushinga numwe turabona muri iyi ngiye yahawe abashinze bavuge ngo aya mafaranga twahawe nibwo tutaramenya ko utubaya hawe ndaturaza kuvugisha abahanzi cyose abaya bwire Jacobi baya bataya tubwire twabimenye twabimenye icyo cyo twabimenya kuko wahitubona inkuru zitangira kuvuga cyangwa iyo mishinga yaranamenyekanye ahubwo ntabwo bigeze babitangaza ariko kutabitangaza ni ikosa kubera ko byari imishinga iri buzahure abantu benshi bahuriye muri urwo rugaga ntabwo abari umushinga w'umuhanzi amafaranga bonyine aribo bari byari bifitiye akamaro yego nuvuga ngo nimba wa presence umushinga you presence umushinga ugaragaza abantu zahakazi ukagaragaza uburyo uzakora ukavuga akamaro ufitiye rubanda kubazahura kubazahura yes donc ubari umushinga wawe ni business yawe ari kufite abakozi nabo bari bubone kuri izo nyungu zayo mafaranga hanyuma iyo mishinga kugeza ubu kuva mu kwa 9 kugeza ubu nta numwe turabona impamvu ngubwira ngo nta numwe turabona kumbwira ngo uwo mushinga wabo hari ariko ukaba utaramamajwe cyaba ari ikibazo ntabwo tuzi niba ari ikibazo cya BPN itarakurikiranye yes, iyo kuba ari itarabakocinze ntabwo tuzi niba ari abahanzi bananiwe ari abahanzi bananiwe gukora imishinga soza imishinga yabo niyo mpamvu uyu munsi ibiri ibintu bikomeye Jacobi buri iyo ifasha amafaranga miliyoni 300 muri ibi bihe bya COVID abantu bahagaritse imirimo ni benshi sibo abantu bahagarikirijwe imirimo ni benshi rero ifashe amafaranga na gutya ukayahereza abantu kugira ngo nabo basupporting abandi bikarangira tutamenye irengero ryabo amplice ari n'abastari bari ikibazo ratse kuvuga se ko niyo mpamvu ibi bintu turabigendamo gake gakeya ntabwo byadukunda uyu munsi ko twita tubona abayobozi bo muri ministeri ariko nabo ku munsi wejo tuzabageraho tugiye guhera ku bahanzi tugiye kuvugana n'abahanzi abonaga amafoto bamwe mu bahanzi yabari batsinze nko mu bahanzi bamwe mu bahanzi by'umwihariko abanyamuziki batsindiye aya mafaranga bakayahabwa tugiye kubavugisha twumve icyo babitubwiraho hanyuma ku munsi wejo tuzakomereza kuri izo nzego zindi harimo yo BPN yari ishinzwe gukocinga imishinga harimo na ministeri nk'abantu bateguye igikorwa abaterankunga bo ntago twaba blaming kuko abaterankunga rwabo bararukoze niba batararukoze ubwo bazatubwira niba harabuza amafaranga y'abaterankunga ubu ku murongo wa telefone tugiye alo Ivan Buravani waramutse neza yego nitwa Ivananje ngaba ndi kumwe na mugenzi wanje Jacobine turi mu kiganiro show Busy Trend kuri BTN TV turaho meze neza tumeze neza turashima tuguhamagaye tugutunguye kubera ko ubundi intore ihora yiteguye cyane cyane yego Buravani impamvu tuguhamagaye twagira ngo tukubaze mu minsi mu mwaka ushize mu kwezi kwa 9 uri mu bahanzi batsi bagaragaje imishinga yatsindiye amafaranga mu kigega cyari cyashyizweho kigamije kuzahura uruganda ndangamuco watsi umushinga wawe waratsinze watubwira umushinga wari wa presence okay nari no vuzo gatoya ko ari guteza imbere nyine umuco wacu duciye mu buryo bwose bushoboka ari ukumenya amateka yacu ari ukumenya isitwari yacu nk'abanyarwanda no kumenya indangagaciro zacu bitatumye u Rwanda rubaye rukiriho nonaha hanyuma tukagira notion ku byacu cyane cyane imbyino
hanyuma noneho umuziki tugashaka ukuntu tugira identite y'umuziki uri urban ariko n'ubundi ufitemo identite y'u Rwanda. Yego. Nyuma yo gutsinda amafaranga mwari mwemerewe mwaba mwarayahawe mushaka kubaza se by'amafaranga cyangwa by'umushinga? Ni ukuvuga ngo turifuza kumenya aho umushinga waba ugeze, ariko urumva kugira ngo tuvuge ngo umushinga ugeze hehe, ni uko tubanza kumenya wenda nimba ibyo mwasabwaga byose mwarabibonye, ibyo mwari mwemerewe kugira ngo umushinga utangire uraninge, nimba byarabagezeho kugira ngo noneho dukurikizeho kumenya ngo umushinga ugeze hehe uwushyira mu bikorwa. Icyo nababwira ni uko umushinga wendereye uri kugenda kabisa, mu minsi iri imbere tuzabahamagara tubabwire tubereke igihe tumaze tubitegura, kuko tubimazemo igihe. Hanyuma narenaye amafaranga ibyo ari byose n'abantu bari legit ku buryo mutarimo kwiye kuba mumbaza niba yaraje cyangwa ataraje, ntabwo byari scam. Arumva? Yego. Ya rero umushinga turi kuwukoraho cyane, turifuza ko burya mu mishinga yose hari iba successful hari ishobora kutaba successful neza. Turifuza ko rero uwacu waba umwe mwiza aba successful, niyo mpamvu turi kubigendesha gake gake kugira ngo igihe tuzajya kubibabwirira bizabe biri ku rwego rumwe iyo bifite impact. Yego, Buravani, urebye hagiye gushira hafi umwaka ko byatangajwe mu kwezi kwa cyenda nibwo mwatangajwe ko mwatsinze. Urumva hagiye harabura amezi abiri ngo umwaka urangire. Mubona mutaratinze na cyane ko ubukana bwa COVID buri kugenda bugabanuka, ibikorwa bimwe na bimwe biri kugenda birekurwa, kandi iyo mishinga mwayikoze igamije kuzahura ibibazo byatewe na COVID. Ubu mubona mutaratinze bizakorwa nyuma COVID yararangiye? Ibyo bibazo bya COVID ntabwo birangira na n'igihe wenda wevu mwiyakubise cyane irangiye. Ibibazo bya COVID bishobora no kuzabaho imyaka itanu nyuma yayo. Rero urumva gutinda sinzi icyo waba ugendera, gutinda ibyo ari byose n'igihe waba utari gukora. Ariko iyo uri gukora buri munsi ukora ku kintu, ahubwo wenda iyo wahita process biri gutwara igihe kirekire, ariko nabyo bifite ishingiro kuko ni ukugira ngo bibe byiza kurushaho. Yes. Mu magambo make y'ubu abafana ba Buravani abari bategereje iyo proje, ni iki wababwira muri aka kanya? Abafana banjye ndabashaka kubabwira ko mbakunda kandi ibyo ndi gukora bidufitiye inyungu twese. Ndifuza ko ahubwo baba bari tayari ku buryo igihe biri butangirire kuza bari bubyakire kandi bakabitiza umurindi bikabasha kugera kuri bose. Yego, aka niyo hit tugategereze ari nka ryari? Uku kwezi kuri kurangira Imana ibidufashijemo rwose, twababwira ibintu byiza cyane. Yes, urakoze cyane Buravan, ukomeze ugire ibihe byiza. Yego. Ya, mwamwumvise uwo ni Iva Buravan. Ni Buravan twaganiraga nawe. Ariko ibyo bintu ntabwo mbyemeye. Urumva? Ntabwo umuntu yabura ukuntu yidefanda. Ibyo ni ukwidefanda nyine. Ni ukwidefanda. Ariko Showbiz Friends nyine turi hano kugira ngo tumenye ukuri, tuvuge ukuri kw'ibintu. Icya mbere nta bintu byo korosaho. No. Donc uramubaza ngo amafaranga mushaka kumenya amafaranga cyangwa no, si ibintu biri clear. Narayabonye uvuze ko njye nayabonye, ubwo ubuhaye ishema abantu bayaguhaye, njye narayabonye, nta kibazo cy'amafaranga. Ubwo baterankunga byibuze baba babona ko ibyabo babikoze ariko ngo urabona ngo namwe ngo ni abantu, my dear friends, nta muntu w'umwizerwa twabahamagaye n'ubundi tuzi ko ari abantu. That's why igomba kutubwira amafaranga yarabonetse, imishinga igeze ahangaha. Ikibazo ubajije, hari umuntu nari ndimo nsoma mu butumwa bugufi cyane ko tugira Imana rwose n'umugisha yuko iyo muhari
tubabwira namwe mugeraho mukaduha ibitekerezo byanyu hari umuntu wiso utubwira nawe ari mu bantu banditse uwo mushinga tanze umushinga ariko nawe nabo nyine nabayanditse aravuga tatu bunditse kuba tuzaranagiyemo nta kintu atino bivuze kuko ni kibazo kuko umwaka ushize niho abahanzi bari bakomerewe cyane ubu ngubu ibi bintu bizaza kugenda ni ya proje nyine ngo isaba wumvise na proje ukuna isobanura ntago iri mu ijambo rimwe n'utuntu twinshi tukomatanyije sinzi aho bizahurira ngo abantu benshi babone reka tunavugisha na Jules Sentore nawe tukatuvugishe na Jules Sentore kugira ngo ubundi tubone gushyiraho agakigishwa kacu ka comment rimwe tunasoma n'ubutumwa sibyo ni Jules Sentore turi gushaka ku murongo wa telefone kugira ngo ubundi izo comment n'ubwo butumwa abantu bari kutwoherereza tuze kubisomera rimwe ariko mu byukuri ibi bintu nimba byaratanzwe kugira ngo bikemure ibibazo bya COVID bihangane bifasha abantu guhangana n'ibibazo bya COVID nibijya kuba COVID yararangiye basavuga ati nubundi ibibazo twagombaga gukemura byararangiye uvuga ngo ibibazo bya COVID nibirangira ariko nta nubundi mu buzima habaho ibintu bishobora kuba byarabaye no mu myaka 10 ariko bikaba bikikwa affect ariko ntekereza ko iriya mishinga cyangwa se ari amafaranga yaraje nkayihutirwa yego yihutirwa cyane kuko abahanzi nta gihe kinini byatwaye ni ibintu ni process mu kwezi kumwe yego bahita bavuga ngo reka tushyireho ibintu byihutirwa mushyireho ntekereza ko mishinga niba utarizwe neza Njyembona ahubwo ikibazo kiri mu bantu ba presence imishinga aba batsinze bagahabwa amafaranga sibyo mbambona ari bo bafite ikibazo kubera ko nimba leta yarakoze ibyayo Jules Sentore turacyarimo kumushaka ku murongo wa telefone natwitaba turamuvugisha ndakubwira ngo leta yakoze ibyayo yagombaga gukora n'abaterankunga bakora ibyo bagombaga gukora ahubwo ikibazo gisigara abahanzi bari bafite imishinga birazamo kwikubira abahanzi niba amafaranga barayatanze bayahaye umuhanzi akaba amaze amezi arenga atanu atandatu ego bigiye kuzura harabura amezi abiri mu mwaka wuzura atarigeze avuga ngo muri ya mafaranga nahawe dore umushinga uba ari mugaripe nk'ibyo avuze ariko byibuze na process ugaragaza kuvuga ngo hari abantu nahaye linze wenda hari abantu bakora gakondo nk'uko yavuze ngo ni kuvuga gakondo n'ibintu ariko yari gufataho bimwe tukabona ko ari process ari ibintu biri kuraninga ari ibintu byaranoroshye Jacobi ubundi ubungubu ibintu byaroroshye iyo ufite ikintu uri gukora kimeze kinini nka gutya sibyo kandi gifitiye akamara abantu bose ntabwo ubihisha icyo ni icyambere bafite social media bafite ama platform kuri za Instagram na za Twitter bapostingaho buri munsi none se ubwo ni gute wambwira ngo bari muri process y'umushinga niba ushobora dushobora kuvuga ngo tugiye gufasha umuntu umwe warwaye bikamamara igihugu cyose kandi mu mvuka we nta giceri kirimo amafaranga akaboneka mu cyumweru kimwe why not utavuga ngo tugiye gufasha umuco wacu ibintu bigakorerwa TikTok ibintu bikamamazwa ntabwo nyuma ya COVID Ntabwo ari surprise kuko ntabwo ari album launch yiwe ntabwo ari album yiwe agiye kuronshinga ni ibintu bifite akamaro abanyarwanda ndetse n'abanyamuziki muri rusange ariko kubitegereza ibi ntabwo twabyumvikanaho ngewe rwose ku murongo wa telefone ndumva Jules Sentore twamubonye Sentore waramutse neza yego nitwa Iva ndi kumwe na mugenzi wanjye Jacobine turi mu kiganiro show busy trend kuri BTN TV yego wihangane kuko tugwamagaye tugutunguye ariko ubundi Ntore ihora yiteguye yego tugwamagaye tugira ngo tukubaze Jire uri umwe mu bahanzi 2023 batsinze banahabwa inkunga mu kigega cyari cyakozwe cyo kuzahura inga uruganda ndangamuco ni ibintu byabaye mu mwaka ushize mu kwezi kwa cyenda ariko
naguciye mu ijambo byari kubanza byari kuba byiza mubanje kunyereza message mukambira ko mugiye kumurisha mutaki nabwo nabwo interview ndibuyakire ntabwo uri buyakire ariko ibintu twagira ngo tukubaze nubundi ni ibintu n'ibyo byose wambaza ndagiye respect kumwana ntabwo meze nabi meze neza kandi na nagushije ibyo wambaza byose kumbagiye respect kumaza undanguye kwa mamaza undanguye ntabwo uriwe urimo kungaragariza respect none se jire umushinga wawe bigusaba ko ubanza gukora kubusubiramo kugira ngo utangarize abantu yakupye yagiye yes iki ni ikindi kintu nacyo biba bikweretse biba bikweretse ko uyu nguyu w'umushinga we ntawe you guys abantu namwe muduhamaga mujye mubanza mutweze message ko mujye kuduhamagara muduhe respect nk'abanyamukuru reka mpereke ari ibintu biba byigaragaza mwa abantu mwe mwa abaturage mwa mudukurikiye ari ibintu byagiye dore iminota isigaye itanu reka twigereze tuzatanu ariko reka nshyire aka gakirigishwa nimba warakoze umushinga ukawujyana mu marushanwa leta ikaguha amafaranga kuguhamagara ngo usobanure uwo mushinga bigusaba kubanza gukora etide y'umushinga ugiye gusobanura kandi waratsinze ari umushinga watsinze bigusaba kubanza gukora etide yo kuza gusobanura umushinga watsinze watsinze amarushanwa Jules Sentore buriya ubutazi twake sinzi cyo yita respect twake tuzayitonda twake appointment sinzi cyo yita respect mutubabarire babyeyi reka twikomereze sinzi cyo yita respect kuri we kuko nabandi bose turabahamagara bakatwitaba nta nubwo ibi byari ngombwa ko tubanza kumubwira ngo tugiye kubwira ibi nibi kugira ngo abanze ategure ibintu ari buze gutekinika akabwira abantu nicyo ngicyo so mu butumwa twigenda butumwa bugufi ndi buhereho atishaho murasetse mu majije umuntu w'umukeneye ko abasubiza mwasubizwa mukanga ibisubizo mubona mutagoranye mwebwe ashize yarabwiye ngo mujye mupfobya gusa please nago nza hantu herere ariko twe ntago turi nago nta muhanzi numwe rwose turi gupfobya nta habi biterwa n'icyo yumva gupfobya kuri we ariko ubwo nawe nikabyumva reka dusome ubutumwa bugufi ati hey guys ni Gasaro nanone ndi Nyamirambo okay Gasaro icyo navuga nuko mbona ko ibyo bintu bidasobanutse kuko covid nirangira bazikubira ayo mafaranga kandi barayahawe ari ugufasha abaturage muri rusange ntago bisobanutse kabisa murakoze nkunda ikiganiro cyanye namwe ndabakunda thank you so much urakoze cyane yungu yu yagize ati yanditse message n'uburebure dusigaranye ati imishinga twayitanze turi benshi gusa iyo bahisemo nayo dutegereje umusaruro uretse kudushimira binyuze kuri kuma email yacu yo ko twakoze kwitabira ariko nabo bahise nabo bahisemo nkeka ko iyo mishinga yabo yakaba igisubizo mu gutanga imirimo kuko bahuriyeho n'urwo ruganda kubera ko uruganda rwa muzika haba mu matorero ndangamuco bahuye n'ibibazo ndetse n'abahanzi muri rusange ese uba abahanzi batagira amahirwe yo kugerwaho n'ibyo babayeho bate nk'ibyo ngibyo twavugaga ibintu ni ibintu byitezweho gufasha abanyarwanda muri rusange umubare munini ntabwo ari wowe muhanzi wenyine wowe wumva ko tuzajya tubanza kugusaba appointment ati yungu ya nitati na bunye mwuga mufite kuki mudatekereza ko jire ya bafite n'ibindi aribo twihangane kuko twabanje kumubwira nyine ko tumutunguye ahubwo we kuki atavuze ati njyewe ndi bize mfite ibindi ndimo muze kumpamagara nyuma reka nisomere ubutumwa ye ati muraho bavandimwe murambabarira sinivuga mbakurikiye ndi Kigali mumbarize Nyamitari competition yakoresheje uko zarangiye kuko yatangaje abatsinze ahita yituriza yes okay. Byose muhumu muri byose muzajya mubimenya tuzajya tubibagira iyo byose yati hey Ivan nari mbakumbuye pe kuko nari maze iminsi kwa muganga nari rindi bakumbuye muhorera umunsi wihangane twizera ko wakize kay Jacobine and Ivan kuri mbakunda ni Marine yes Jacobine so ubutumwa bwa nyuma kuko ndabona ubutumwa cyane uyo munsi gabona ati Iva
turamwemera ati ngo ivura tubeshye ni Fiona uwowe nta mishinga pe nawo nta wafite ntago nzi biwe yarashatse kuvuga ariko reka twigendere cyo twavuga umunsi w'ejo ntago birasoza ejo tuzaza yego never tuzakomeza ejo tugiye gushaka abantu muri ministere dushake n'abari abantu bari bashinzwe gukocinga abahanzi kuri iyi mishinga yego tumenye aho ikibazo kiri ikindi kiba kiri hano showbiz trends ntago ari ukuvuga ibyavuzwe gusa cyangwa se no kuvuga ibigaragara gusa so niba umuntu atwandikiye akavuga ati twatanze imishinga turi benshi nabagize amahirwe nago bigize badufasha kuko kandi bari baduhagarariye ntunahaye agaciro tuza ngo tubyihorere nk'ibyo bintu ngo ntunahaye agaciro kuba waragiriwe amahirwe ugatoranywa ahubwo wowe uhise wumva ko abantu bagomba kujya baza bapfukamye nicyo cyaje kibazo duhora tuvuga abantu bari muri muzika yacu mukunda ibyubahiro kurusha ibindi kandi ibyubahiro raga ibyo bibanza shire baro hasi reka twigendere se waretse ko ariko singakoze gukomoza kuri ibyo kubwange ndabashimiye namwe turabashimiye abantu bose bahamagaye abakoresha ubutumwa bugufi na Ivan Blavani watubwiye watubwiye yakoze cyane we ntago akunda ibyo bihangane dusaba appointment ubutaha hanyuma Showbiz Trends na kagaruka reka dushimire n'abari dufashije Clovis dushimire ndetse na Kapo Ihene bakoze cyane hanyuma ubwo mukomeze munogerwe n'ibiganiro bya BTN TV.